mwaramutse neza kandi abandi mwiriwe bitewe n'igihe umuntu ikiganiro akiboneye bitewe n'aho ari kuko tuba tuzi ko abadukurikiranye bari mu bihugu bitandukanye ku migabane itandukanye yaba bari muri kanada mu Bubiligi muri amerika dubayi n'ahandi hatandukanye hose mwese mwumve ko tubasuhuje yesu uyu munsi rero akaba ari ku itariki esheshatu z'ukwezi kwa cumi n'abiri n'ubundi tukaba tugarutse na apudete inyuzi zitandukanye ariko cyane cyane aho turi buze kugaruka ku makuru yatangajwe muri dashebot zacu dufite muzi ko hagaragayemo amakuru ari ku buryo bubiri uburyo bwa mbere ni ubukubwira apudete kewayisi cyangwa se kewayisi apurikasheni ahandi ni ahakwereka amakuru ujya gusoma arambuye muri dashe rero buriya buryo bubiri hari abantu nyine iyo babonye iriya kewayisi apulikasheni hari iburyo bwawe bahita bagira ngo kewayisi bayibonye ariko ni uburyo bwo kukwereka ahubwo ko ujya gusura ukareba sitatasi yawe kuko ushobora kuhajya n'ubundi ugasanga wayibonye cyangwa se ukahajya ugasanga nturayibona aha ni ngo rero bongeye kutwibutsa ko tugomba gukora visite cyane yahariye muri apulikasiyo yacu ya ya pi burawuza tukajya nyine muri opusiyo ya kewayisi kureba niba hari amakewayisi dufite birumvikana kugeza uyu munsi ntabwo abantu bose kewayisi barazibona ndetse hari igihe umwe abitekereza akumva arihebye akagira ngo niwe wenyine akibwira yuko wenda hari ikosa yakoze sisiteme se yo itamuha agaciro cyangwa muri makeya akaba yakumva we atari kumwe n'abandi ariko mu by'ukuri keweisi yawe nawe urahari umunsi umwe urabyuka uzayikore narababwiye ngo kugira ngo umenye yuko keweisi nawe uri kandida uri hafi yo kuyibona uba ugomba gucekinga hahandi muri porofire hjya muri porofilu urahajya hamwe hari facebook verifikasheni ahari phone number verifikasheni ahari email verifikasheni password verifikasheni niho ujya ukanareba kiyuwayisi yawe sitatasi ufite nuhagera rero ukazasanga ka kantu kari kwikaragaho kuri kiyuwayisi nakaba kakubwira ko rwose nta kibazo ufite cyo kuzahabwa kewayisi uri mu bazayihabwa ni impamvu zigiye gusa cyane ni impamvu z'abadeveropa baba bagifite ibyo bubaka bagifite ibyo bakiri kunoza cyangwa se bitewe n'izindi ngamba ziba zarafashwe kugira ngo ama bagende bayatanga hakurikijwe imibare runaka birumvikana rero nta mpamvu yo kuhagenda ngo urebe yo usigarane impungenge kandi warasanze nyine bimeze uko nguko tukubwiye yesi hanyuma rero tugarutse n'ubundi no ku makuru arambuye iyo urumva muri urwo ruhande rw'iburyo hariya aho batweretse ni ukujya gusurayo buri wese ubishoboye utarabona kewayisi cyangwa se n'uwayibonye hari abantu bafite ibibazo nabyo n'ubundi turi bugarukeho muri aya makuru menshi baduhaye cyangwa izi apudeti batanze rumva hari abantu bafite ibibazo uh, cyangwa se twashyira mu, mu bwoko bw'ibibazo bigeze nko muri bine icya mbere hari abantu bakoze kewic uh, amazina yabo aba ikibazo ubwo niubwoko bwa mbere bw'ikibazo hari abantu bakoze kewic biranarangiye ibintu byose bigenda neza konti zabo ziri muri tentative hari abantu bakoze kewic uh, kugeza uyu munsi migrasiyo ntiziraba hari n'abandi bakoze kwasi nta nicyo bababwiye na kimwe ni ukubangukirazira cyane andi ari viyo ubwo ni ubwoko bune bw'ibibazo bishingiye kuri kwasi wenda uwa gatanuwe ntitwere iwe tumuvuga uwa gatanuwe noneho n'uta n'uwo bakibwira ngo siroti ya kwasi yawe ntiraboneka bakagusoza bati tengisi foru viziti urumva rero ni ishu eshanu bintu bijyanye na KYC kandi buri wese muri twese afite e, aho ariko ari n'uwa gatandatu wakwiyongeraho uwa gatandatu we ni wa muntu udafite ikibazo na kimwe kubera ngo kewaici yarayikoze paineti waka ziwe ziri kuri available balance ibyo by'amatentative nta byo azi zorumva so uwo nguwo ari fiti rwose ameze neza ariko ni ngo ukubangubura niyo baguhaye itantative hari igihe usanga harimwo akayereri gatoya gusa nk'ejo bundi hari umwe mu bantu ntagiye kuvuga kubera impamvu ziwe z'umutekano we ni umwe mu bantu navuga ko ajya agera iwacu mu kazi kandi ni inshuti yacu ariko kubera impamvu z'umutekano we wenda ntabwo tugiye kuvuga izina rye ariko yaradusuye tumufasha cyangwa se tuganira kuri ikibazo yari afite muri konte ye ariko dusanga yapurayinze kewayisi na payi ze zabaye avelebo baranse ndetse na rayivinesi zaragiye ziza akazikora ziriya ziza nyuma ya kewayisi ndetse bakanamwereka ko yabaye iki byagiye byabaye tekeni foto byose byabaye ariko utantatifuze so nyuma rero yaje kujya ahandi muri gatandatu urabizi ko hari muri gatandatu ni muri kontaragiti burya nubwo tutari ahasobanura cyane ngo tuvuge ibyaho ariko hariya niho haba icyo twavuga ko ari amategeko ndetse n'ama na agurimenti usa nkaho uba uri gusinyira cya gihe uvuga ko ugiye kwemeza amara ya magambo makumyabiri nane urya uba uri nko gusinya n'ubundi uba uri nko gusinya ko ibikubiye muri ayo mabwiriza n'amategeko byose ari ukuri kandi ubyemera rero ni ukubaha ngo yaje kwitegereza neza we asanga mu izina rye hari akanyuguti akanyuguti kamwe gusa bibeshye ariko bakibeshya hari bari kumwapurayingira keyos kuko kuri akawunti ye orujinale akawunti y'orujinale nyine iyo tuze akawunti y'orujinale ni muri cya gihe wanditse wandikaga konti yawe muri payi ho byanditse neza ariko mu gukora keyos urumva bashobora kuba hari akanyuguti kamwe bibeshyeho kandi ni nako bigaragara nyine kuko irya kontara muzarebe neza irya kontara iri muri gatandatu iyo ugiye kuyisoma bahita nyine bivuga ngo ni amazina ya runaka bakakwerekana nyine ko ari wowe nyiri iyo kontara n'ubundi uba ugiye gusoma ibikurikira rero kandi ibi bintu biba biri otomatike bihita byikora kuko bishingira ku makuru menshi bivuze ngo rero we asangamo ako kabazo k'inyuguti imwe bishoboka ko kandi ari nabyo bituma konti ye yaragiye muri tentative gusa ibyo ntago birifotogarafe kuko nabo baba babibona ko iyo konti ari iy'uwo muntu ushingiye ku byangombwa ku birangamuntu uko yayiyanditseho mbere ndetse wenda ako bikitwa ko ari akayereri kabaye ariko urumva nyine nabyo nibabura kugakontaho cyane cyangwa se kugakurikirana ndetse urumva rero kebahise nyine abantu baba bafiteho ibibazo bitandukanye ariko aho byavaho byagera hose Uh, kuba timunay ikomeje kugaragaza ko ari umubyeyi kandi ishaka gufasha abantu benshi cyane kugira ngo badatakaze amahirwe yo gukora amakewaic ndetse uh, bakagenda bagira ibibazo bimwe na bimwe ba bagenda bakemura ngira ngo uh, kuri iyi yacu uyu munsi dufite uh, intego iravuga ngo anibroked one million uh, applications ni ukuvuga ngo uh, iyi minsi ishize bavuze ko ari mu mezi abiri gusa urumva abantu barenga miliyoni imwe nabonye ari miliyoni imwe na magana abiri bose bari bafite ibibazo by'amakonti barabikemuye urabona ko bari bafite ibibazo bigiye birimo wenda kwa kundi baguha amazina afite ikibazo kwa kundi ukora kiyosike aherayo urumva hari amakonti ameze gutyo bakemuye ibibazo byayo mu mezi abiri gusa bafashije miliyoni imwe na magana abiri bari bafite ibyo bibazo si ngira ngo rero mu rundi ruhande niho twariho tuvuga niho harimo aya makuru yose niho harimo ibisa nk'aho ari ibisobanuro bishingiye kuri apudeti zose twahawe ngira ngo batangiye cya mbere batwibutsa yuko abantu bose bafite amahirwe yo kuzabona kiyoyisi kandi bakwiye kuzitwaramo neza kugira ngo niba uri umupayoniya ube ugire sakisesi muri uyu mushinga batwibutsa yuko inzira iba ari imwe rukumbi yo kubona payi ni uko ugomba kuba warakoze kiyoyisi kandi kiyoyisi yawe ikagenda neza ariko reka duhere hano nyine n'ubundi twa ininze cyane kuko ni naho twifuje kugira ngo dukoreho nk'inkuru yacu icya mbere murabona ko bavuze bati byanze bikunze abantu bose bafite ibibazo abantu bose bafite ibibazo bagize kubera kebayisi ko wakunda ubikora bigatinda bigaherayo ko wakunda amazina yawe yanditse n'aba ariko waranabisabye gukosoza batanze amahirwe avuga ngo bazatanga risabimiti risabimiti ngira ngo abantu bamaze kumenyera uko bayimenya ko yaje n'ubundi kwa kundi ugenda ugiye gusura kewayisi yawe bisanzwe niho ugera ugasanga kariya kajambo kanditseho ngo risabimiti ugasanga rero munsi y'aha handi munsi ya kewayisi yawe aho rero hahita hagufasha kumenya ngo wahawe andi mahirwe ya kabiri waha sekendi cansi yo kugira ngo wapurayinge kewayisi yawe bushyashya niba ari n'ibibazo biriho niba ari n'amakosa akosorwa akosorwa cyane cyane ko birumvikana nk'iyo wakoze kewayisi gapfa kandi bishingiye nko ku mazina ho ngira ngo baraza gutanga uburyo bushya butuma wa muntu kewayisi yayikosora haba habano ku mazina ibyo byose nyine baba batanze amahirwe yabyo murabizi ko ubusanzwe batanga iminsi cumi n'itatu y'uri umuntu mushya muri iyi payi iyo uri umuntu mushya hari iminsi baguha ingana n'iminsi cumi n'itatu yo kukubwira bati rero hari igihe waba wanditse nabi amazina yawe ariko akira andi mahirwe kugira ngo ujyayo uyakosore icyo gihe rero iyo piriyode bayitanga mu gihe cy'iminsi cumi n'itatu Njirango, ni winjiza nk'umuntu cyangwa nawe umaze kwinjira uzagenda ujyaho muri porofire harihanditse porofire nuha kandi ukareba ku mazina yawe uzahita ubona bakubwira ngo eh uzasanga pdet uzasangaicyo bita gutegereje muri ya minsi cumi n'itatu iyo rero mu minsi cumi n'itatu utaagiye ng bikosoze utauree nia amazina yawe hura neza nkayirangamuntu kuko ibi bintu abantu twabigiyemo nyine tutumva agaciro kabyo abandi nyine bumva ari nko gukina amabiya gukina gemu hari n'abajya bamuhamagara bakambwira ngo bya bintu byanyu ngo ngo naze gukina ngo bingahe ngo maze gukina ngo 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 mirongo itatu na zinga ukumva nyine ni ibintu afata nk'imikino nka gemu ariko ntabwo iyo ari gemu iyi ni poroje uyu ni umushinga ndetse urute ibindi byose wibwira rero ni byiza kubifata mu buryo buri seriye kandi ukumva ko buri kimwe cyose kiri kuri uyu mushinga kigusaba kugira ibyo wigomwa ngo wuzuze ubishyire mu murongo uba ukwiye kubikora nta ntayandi mananiza kuko ejo n'ejo bundi ibyo uba ukoze uba ukoreye konte yawe uba ukoreye iterambere ryawe kandi tubibutsa akenshi ko payini ni umutungo w'umuntu ku giti cye iyi ni aseti icyo bita dijito aseti dijito aseti rero ni umutungo umuntu ashobora no kwimukana ashobora kugendana uyu munsi ushobora kugira inzu ya miliyoni ijana etaje wubatse ahantu ariko ntabwo wayigendana ushobora kugira n'ibindi bintu runaka ibikoresho runaka byiza bihenze mu nzu ariko ntiwabigendana mu gihe rero disito asenti yo ni ngo ni umutungo nyine ugendana na wo aho uri hose uza rero ngo payi kuba uyifite uba ugomba kuyibara nk'ubwo buryo nyine kuyibara nk'umutungo kandi umutungo wimukana umutungo ujyana nawe aho ujya hose cyangwa aho wanyura hose yesi akaba rero ari ikintu kiba cyakomeza kugufasha mu buzima bwawe hanyuma dukomeje twihuta n'andi makuru birumvikana bagiye batanga imibare igiye itandukanye bakavuga bati abari bafite ibibazo ibi n'ibi n'ibi hakemutse ibibazo by'abantu ijana makumyabiri abantu ijana mirongo itatu gutyo gutyo ngira ngo abahanyujije amaso mwabibonye twebwe gusa icyo turi kugarukaho cyane twibandaho ni ukubwira abantu ngo byibuze iyi periodi gilesi periodi ubundi niyo testi iri ku rugero rw'abantu bose bahawe amahirwe ya kiyos ni ukuvuga ngo urabona hari abantu bari bamaze iminsi barabuze igisubizo cy'ukuntu bakemura ibibazo byabo urugero kuvuga ngo amazina yawe wenda yabaye buroke cyangwa se bakweretse ko konte yawe iri disimac ku mazina ugereranyije n'ibiri ku byangombwa hanyuma n'ibiri muri konti yawe urabizi ko sisiteme iri sirigiti amazina iyo bidahura neza n'amazina ari ku irangamuntu urabizi ko nyine ntabwo iyo kiyosye bayemeye rero hano bavuze bati reka twongere dutange amahirwe yo gutanga resubmit kiyosike ariko banakosoyemo banashyizemo opusiyo abantu bazanyuraho bakakosora ayo mazina yabo ukabihuza n'iyo konti yawe ukamekinga ashobora ko ibyangombwa byawe n'ibyo ugiye kwandika muri akawunti byemeza ko ari wowe awuna ukerekana aho na awunashipu y'iyo konti kuri wowe yesi ibyo rero nibyo bagiye bibandaho cyane bagaruka badusobanurira ndetse n'impamvu bikenewe cyangwa se bikwiye ko umuntu wese akosoza ikibazo cya kwici kugira ngo uh, azitswe umupayoniya wujuje ibisabwa yes aha rero kandi bakongera bakavuga bati uh, nubwo tugiye gutanga ayo mahirwe kugira ngo umuntu wese ufite ibibazo muri kewic ye abikosore cyangwa bijye ku murongo ariko bakanavuga bati uh, ku bantu bafite ayo makonti nyine afite ibibazo byo ku mazina igihe cyose baba batabikoze ni ukuvuga ngo igihe cyose batazaba barabikoze hazashyirwaho igihano ni ukuvuga ngo igihano gihirimo rero ni icyo gutakaza zimwe muri payi zawe uzaba ufite kuri baranse cyangwa se iyo babuzemo mobayiro baranse hariya mujye gihe bimwe ni aviribo baranse ngira ngo ayo ni amagambo abiri nayo mukwiye kujya musobanukirwa iyo bavuze mobayiro baranse payi mobayiro baranse baba babuze za payi dufite muri rusange za zindi ubona kuri dashe bode yawe zo ziba zirimo ari verifayidi zikabamo n'iziri verifayidi arizo kugeza uyu munsi abantu bafite muri wareti baranse birumvikana rero wareti baranse na mobayiro baranse mobayiro baranse ni za zindi nyine wamayininze nayo izindi zo ni za zindi ziba zamaze kunyura mu ruganda zikayungururwa zikagenda zabaye amafaranga navuga ngo izavuye muri ibi byose muri kewayisi muri migiresheni zikagera kuri warete ni nka zahabu nyine yamaze kuva mu ruganda yamaze gutunganywa yabaye nyine y'agaciro ku rwego rwayo nicyo bisobanuye cyangwa se nicyo twababwira hanyuma rero ahangaha birumvikana abantu benshi bashobora kutazamenya ngo byabaye ryari byagenze gute ariko mu by'ukuri icyo baba banatwibutsa kenshi nabo batwibutsa no kubwira ba bantu tuba twarinjije ba bantu wowe uzi ko wafashije uyu munsi uba ugomba kwibutsa ku ckinga niyo bafite ama kiyoyisi cyangwa se niba ari ibibazo byihariye bafite nabwo bakabikurikirana kuko tubabwira ko amahirwe dufite kuri iyi konte twese dutunze ya payi ni amahirwe y'umuntu ku giti cye ni amahirwe ari yunike iyo tuvuze amahirwe ari yunike ni ukuvuga ngo ikintu ufite ni wowe nyiracyo nta wundi mu gihuje payi mfite ni izange nawe izo ufite ni izawe n'undi wese izo afite ni ize ariko na none birumvikana izo payi zawe ni nawe ufite urufunguzo rwo kuziha agaciro kuzicunga kuzishyira ku murongo kandi byose birumvikana ntabwo ariko bizahora uyu munsi tubabwira ko payi kuba twarazimayininze tukizimayininga ntabwo ariko bizahora kuko nta n'ikigega kuba tini ifite yabitsemo payi zaho iho abantu zidashira ni ukuvuga ngo mu gihe cyatanzwe kugira ngo abantu bamayininge bizageraho rwose birangire bavuge bati payi twari dufite muri risave zo guhemba abantu ubu zarashize kuko sisiteme rero ishobora kuzageraho igahanagura iziri muri mining zikarangira gira ngo mugenda mu ko uko twinjiye mu kundi kwezi ukoperiyodi igenda ishyira dufite zose zigenda uh, mining yazi imanuka cyane bivuze rero hari igihe noneho n'ibyo bitonyanga n'uko kumanuka bizaba nyine byahuriyemo burundu yese akaba ariyo mpamvu rero nta muntu ukwiye gufata konte yiwe iyo baragize amahirwe waba warabonye kiyos waba utarayibona iyo konti rifite agaciro iyo konti iracyafite igisobanuro gikomeye ni nayo mpamvu rero nta kuyikeresa cyangwa se ngo unanirwe gukora no kubahiriza ibisabwa cyane cyane ubwo turi kubwira aba bantu mwese muzi ko mwagize ibibazo by'ama kiyos ngo mu minsi ishize ubwo birumvikana bagize ibibazo byinshi nabo bongeye kubwira ko amazina yabo amazina yabo rwose adahuye nari ku byangombwa by'irangamuntu kandi ibingibi impamvu tubivuga iyi keyi iyi keyi wasi dukora ikajyana imyirondoro yacu ari ariko kumenya ko uri nyiri ikintu runaka uri nyiri payi uri awuna wa konti yawe ni ngo haba harimo uburyo bw'igenzura imvesitigashoni iri itano kugira ngo rwose iyo konte uzitwe nyirayo ariko ari nako biri kandi ubikwiriye birumvikana rero ntago sisiteme ishobora kukwibeshaho ngo ikubwire ngo yasanze amazina atari ayawe kandi ari ayawe nk'ejo harimo n'abonye we yarambaje ati se ikibazo nagize konte yageneye ko yagize ikihe kibazo kw'amazina nayo nayanditse neza aramba wenda irindi zina rye si ndivuga ariko rimwe muryo navuga ni uko yavuze ngo yitwa cecile muri systeme no ku irangamuntu ye handitse izina rye ry'iri nyarwanda hakajyaho n'iryo rindi risanzwe ryitwa ngo cecile ku irangamuntu ariko noneho agiye kwandika muri kys yanditseho rya zina rye risanzwe yandika cecile arongera yandika cecile niba ari umuntu wamwapurayingeke wahise nayo intumbaze ari kurumva akokonyine gusa sisitemu yahise ibijugunya ibona ko uwo muntu iyo konte ifite ikibazo kuko ereri yose ukoze hano haba arimo artificia intelienci zishinzwe kuita zigaragaza ereri yose wakoze zikayibona niyo mpamvu rero kuvuga gusa ngo yakoresheje sesiresesire ishuro ebyiri kandi ku irangamuntu hariho cecile imwe ni ukuvuga ngo systeme deja iba yamaze kuditegitinga ko iyo kiyosike yakozwe mu ikibazo So birumvikana rero nibyo byose batanzeho sekendi cansi kugira ngo abantu bihutire kugerageza gusubiramo amakiyosike bavuze rero bati umuntu wese ashobora kugenda akongera agakora visiti akajya agenda agatera yaka birumvikana nubwo baba bivuze gutya ntabwo usanga sisiteme yabikoreye icyarimwe ngo usange abantu bose ubu ngubu byemeye ni nk'uko bavuga ati twese twabonye kayobayisi nawe wajyayo ugasanga ntiraza birumvikana nyine igihe cyose agomba kubaho kwihangana kwihangana gutegereza kumva ko byanze bikunze nawe ikibazo kiri kuri konti yawe kizageraho kigashira yesi urumva rero aya niyo makuru bagiye baduha mu buryo butandukanye ngira ngo birumvikana niba abantu bose bagenda babatekerezaho nk'uko natangiye ikiganiro mbivuga urumva hari twavuga ngo ni ingeri esheshatu nyine nk'uko nababivuze ariko urumva abafite ibibazo byinshi ni abantu bafite ibibazo bya tentative ariko ahangaha bagaragaje ko abari bafite ibibazo bya tentative mu minsi mike ishize bakemuye ibibazo bingana n'amakonti magana abiri urumva rero ibyo nacyo ni ikindi kintu gikomeye kuko urumva uko iminsi ishira bagenda buri wese bamenya ngo uyu ameze gutya ariko ikibazo cye tuzayikemura ni nk'uko iriya sitepu y'akenda hari abayimazeho igihe kinini cyane bitarahinduka kandi nta rundi ruhare babigezemo gusa iyo wageze hariya ku icyenda urumva n'ubundi uba uri mu marembo uba uri kwinjira ntago uba ukiri hanze cyane bivuze ngo hariya ni ijoro rimwe gusa ni umunsi umwe uba ugomba gusanga payi zawe zimutse zageze hariya zigomba kuba ziri ese rero ngira ngo amakuru tuba twagerageje kuza tunyuramo mu ncamake ariko tuba tunazi ko n'ababishoboye barajyayo bisomere bakurikirana amakuru yatanzwe birumvikana muri rusange icyo bashatse kutubwira ni uko muri kewayisi ariho tugomba kwibanda tukamenya ngo zirahari abaha amahirwe yo kuzisubiramo bagiye yose basanze bimeze bite ibyo ni byo twahaweho amahirwe twese rusange birumvikana ni ibitegura nyine kugirango pen net iz kuzab uh, ibintu byinshi biri mu murongo kandi ntakibazo gihari cyane kuberako ubu bafashe nyin ibyiciro niba hari ibyiciro bemeye guha k uh, ntibazikore urumva nyin nabo hari icyo babasubije inyuma mu bikorwa biba byateguwe kuko urumva praniz zose zigenda zikorwa zinashingiye ku ntego niba barabuze bati openi merineti turayifungura dufite abapaniya panya bakoze ama kiyoyisi bikagenda neza bangana gutya urumva icyo gihe rero iyo harimo ako kabazo nabyo gashobora gutubiza inyuma ibintu byinshi niyo mpamvu badukanguriye rero ko buri wese akemura icyo kibazo areba muri kiyoyisi ye niba akiri hafi aho bagihaye undi murongo mushya kugira ngo ibyo binorohereze ko twese openi meyinete ikomeza gutegurwa nta kibazo gihari na kimwe ngira ngo ayo niyo makuru cyane bagiye batwereka urumva akantu baragafata bakagategura kamwe ku kandi gusa banagaragaza ko mu minsi iri imbere bagiye gufasha abantu kubona ama kiyoyisi menshi ashoboka ni ukubawo ngo ya yamasi kiyoyisi tujya tuvuga birashoboka cyane nyine ko izafunguka vuba kuko ni ikintu kandi nyine cyumvikana umuntu wese iyo ariho amayininga akamayininga abona nta kintu afite we atarayihabwa byanze bikunze ni ibintu bica intege ni ibintu bica intege umuntu ko bari barazicitse ariko nyine hari n'abantu ibyo bitari ikibazo kuko uko iminsi ishira ubwo uri muri uyu mushinga upurofita kuri izo payi nyine ubona uyu munsi bakiziguha kuko hari n'undi uzazifuza hari n'undi uzakenera n'igice cya payi nta bantu yakibona bivuze ngo rero iteka tubabwira ko nta mpamvu yo gukinira kuri ibi bintu nta mpamvu yo kubikeresa nta mpamvu yo kubitesha agaciro byaba byiza rwose gukomeza kumva ko payi yawe uyifite ku mutima kandi ugomba kwitwararika cyane ku bisabwa byayo ku byo ugomba gukora hanyuma ahangaha reka tugaruke ku kandi kantu nifuje kwandara kwandarininga cyane wenda ntabwo nabikoze mu buryo nk'ubu nakoze ariko murabona hano iburyo bwacu ibumoso hasi ni nka romarike ni nka koshoni ni nk'ikintu gitanzweho remarike ivuga ngo remember if you have passed the KYC complete your main net checklist steps uh, to migrate your transferable balance to main net because KYC alone will not enable to migration process urumva ha ni ikintu gikomeye cyane batwibukije kandi tugomba gushyira ku mutima twavuga ngo ni icyitonderwa cyaho bavuze babuze ngo niba waranakoze kiyos ikarangira ikamera neza barongera baba ngo ugomba kunareba neza niba za sitepu zose baba badusaba kuzuza aribyo uyu munsi nyine usanga hari n'abantu benshi bahita barega ikintu cyitwa meyini cekirisite meyini cekirisite rero nta kantu na gatoya uba wemerewe gusigaza inyuma kodakozwe kereka wenda akatari muri kompetanse yawe akatari muri kompetanse ubundi ngira ngo kompetanse yacu muri ya meni cekirisite igarukira kuri gatandatu niho uba ufite uruhare hariya wowe ugenda uka purayinga kewayisi uburyo wapurayingiza kewayisi ibindi bisigaye yaba ari karindwi umunani n'icyenda ziriya sitepu eshatu nta ruhare zigiramo kuko ntabwo wowe wakwiha rezilita kuri kewayisi nta nubwo wavuga ngo urikorera migiresheni ibyo byose rero byo bigusaba utegereze ariyo mpamvu ibyo twe dushobora baba badusabye rero tuba tugomba kubyubahiriza uyu munsi nkunze kugaruka ahubwo reka mbisabe ndabizi ko ari abantu umenya banabitse kuri imeri abandi babika hehe amambere hari n'uwigize umwiyo lisite sinange ndongera ndayibura ariko ubu nyibonye nashyira kuri meri reka ntange iri tangazo nongere mbwira abantu ngo umuntu ufite iya lisite yari iya otisi gurupe yasirikiriye nk'umwaka wose mu magurupe twari twaravuze ngo ibi bikorwa umupaniya mwiza akwiye kuba yujuje aho twabibutsaga ko umupaniya mwiza akwiye kuba akomeje kumayininga ku gihe umupaniya mwiza afite fone namba verifikasheni umupaniya mwiza afite yimeli verifikasheni umupaniya mwiza afite fesebuke verifikasheni agifite akise kuri nimero ya telefone ubwo ni ya simukadi nyine kuvuga ngo unakeneye pasiwadi wayigarura binyuze kuri iyo nimero ikindi gikomeye cyane kiri no kudukoraho benshi cyangwa kiri gukoraho benshi ni ukuvuga ngo abantu bibagiwe amapasiwadi umuntu araza akaza gusabya serivisi akaza yifuza ko wamufasha kugira ngo konte ye igaruke ikindi kintu wenda reka nkivuge ntanakibagirwa ibi bintu byantunguye nanjye birantangaza kuko kwisanga igihe w'ubwanjye nanjye konte yanjye nagiye kumayininga hari ukuntu rero biri kuba cyane njye mbere nabiherukaga wenda biba kuri konte w'ubushizemwo bushya cyangwa se konte uba umaze igihe doku konte ubushizemwo bushya ni ukuvuga ngo abantu binjiye muri payi hari igihe umara kwinjira muri payi konte wanayishyizemo wakanda ahantu gato ukabona bivuyemo byose ukabona hasigaye iriya tabu rikusaba nyine ngo uzuza muri fone cyangwa se unyuze kuri fesibuke Ni ngo rero usanga icyo kintu ntago kikiri abantu bashya gusa nicyo nayo ishatse kuvuga nanjye ndumva nagiye kumayininga iri joro ngiye kwireba usanga mu gihe cya kindi cyo gukandaho apu yanjye bayikuyeho mbona haje rwa ruhande nyine rwa fesibuke nuruhande rwa fone namba usanze babikuyeho rero birancanga ariko birumvikana pasiwadi yanjye mba nyibuka cyane n'izindi verifikasiyo zose mba narazikoze ariko nahise mbyibazaho cyane ndabangu se ubu uyu muntu utazi pasiwadi ye utakibuka uko yinjiye we babimukuriye gutya yabigenza gute urumva rero ko hari ikintu dukwiye kwitaho cyane reka mboneho kubwira umuntu wese ngo ziriya sitepu ziriya sitepu zose uziteho twanabivugaga cyane kandi abantu bumvise inama twatangaga igihe kirekire ngira ngo uyu munsi babonye ko byabagira umumaro kuko gutakaza pasiwadi yawe uyu munsi bifite isomo rikomeye kuko hari abantu bamaze ukwezi kurenga ndumva ko kugiye kuba ukwezi kuko ari ya mapasiwadi uburyo bwo kuyagarura buvuyeho tugiye kumara hafi ukwezi tugerageza tugoragoza tugerageza tugoragoza kugeza ubwo hari bamwenda nagiye mfasha bari no mu bihugu bimwe byo hanze harimo uwo muri canada nagiye mfasha kugira ngo bagarure akawunti zabo ariko iyo bishingiye kuri pasiwadi bihita bikwama burundu hari n'undi we uri muri canada we yarabuze ati reka ahubwo njye nkohereze telefone umuvandimwenda namusuhuje niba atwumvara mu kiganiro yumve ko musuhuje ariko kurumva nawe arahangayitse kandi turamusengera imana imufashe nawe imana imufashe cyane konti ye izagaruke kubera ko urumva nawe arahangayitse ariko we kubera uburyo anahangayitse yageze arambwira ati ndohereza na nimero yanjye simukadi nohereze na telefone mu binkurikirane rero urumva umuntu yabihaye kugira ngo abizane urumva mu by'ukuri ariko aho haba harimo n'irindi suma urumva niba umuntu ari mu gihugu cya canada twese kandi umuntu hari ibyo aba avuga ngo ngeze canada ngeze he kandi koko ni heza ni ibihugu bisa nkaho biba byarateye imbere bifite ubuzima bwiza cyane wenda kuruta ibihugu bimwe na bimwe byo muri afurika n'ubwo kandi nta hantu haba heza kuruta iwanyu burya iwanyu ni heza kandi icyo uhaririye cyose kirakunezeza kuko nyine uba ukiririye iwanyu ariko urumva niba n'umuntu ari kuri siteji yo kuba ari muri kanada kandi koko mu by'ukuri agatekereza kuri payi ye akumva kuba atamayininga nk'abandi kuba atari mu murongo umwe n'abandi biramubangamiye akemera akanafata telefone ye agafata na simu kandi akabyohereza ni gute wowe payi yawe ufite utayiha agaciro ni gute paye yawe utumva ko ufite uyu munsi ikintu abantu bose bakeneye isi yose ikeneye ngo ucyumve mu gaciro kacyo rero ndabizi neza ko abenshi bajya badukurikirana barahambwira bati ibiganiro duha biratwubaka bidukungura inama biduha ibitekerezo ariko ni mayindi senta cyane cyane tuba tugira ngo mwubake ku rwego rukomeye kumenya no gusobanukirwa ko paye yanyu ni ikintu cyabonetse rimwe kitazongera kuboneka ni amahirwe yaje rimwe atazongera kuboneka ikindi gihe icyo ari cyo cyose bivuze ngo rero nta mpamvu yo yo gushidikanya gukora ibyo ukwiriye gukora kandi kowatimu nawe ikubwira ko yiteguye gufasha buri umwe wese ku kibazo yari yagize kijyanye na kiyosyi yiwe yesi birumvikana rero iyi rimarike niyo twagira ngo dusorezeho tugenda tugana ku musozo n'ubundi aha rero bakaba bavuze ngo iyi cekilisite niyo yonyine buri wese wakoze kiyuwesi aba agomba nayo kwitaho akayitekerezaho noneho basoreje ku kantu kavuga ngo doga ubundi urumva gukora cekilisite ukayirangiza igisobanuro kirimo kirumvikana ni uko ni iyo nzira yonyine igufasha ko payi zawe zizajya kuri wareti cyangwa se zizajya kuri avelebo baranse kandi niho tutangira gutekereza nyine ko ufite kashi ufite amafaranga urabizi ko n'abari abamamyi aba bari kwiba payi z'abantu njye mbyita ku buri gihe ko ari ukwiba kuko nta muntu uzanyumvisha ko umuntu ari kugurisha mu by'ukuri ugurisha ikintu z'agaciro kacyo none se payi uyu munsi umuntu ukubwira ko yigurishije aba yigurishije ku kahe gaciro kuko ntabwo njya nibaza ukuntu umuntu abyuka mu gitondo agashyira igiciro mu kanwa byajya kugera saa munani z'amanywa ati paye yazamutse ati ubwo ngubwo nta kibazo araguheraga igihumbi n'ijana ndagohera igihumbi na magana abiri iryo jana rivuye hehe ryongeweho gute urumva paye ntabwo uri kuri urwo rwego gukiniraho iyo mikino ariko nyine urumva uwo bazigurira cyangwa uwo bazaka nawe nyine ni rwaruzi ruvuga ngo rwicu rwizaniye niba kuko twaratanze ibiganiro bingana gutya tukabigisha jyewe ubabwira ibi ndabizi ko nanjye mazi imyaka hafi ine amakuru y'uyu mushinga mbagira inama mvuga ibishoboka byose kugira ngo turusheho gukomeza kumva agaciro k'ibyo dufite gushyize mu kiganiro nawe waba ubwete se imyaka umaze umayininga wayigurana amafaranga baba bagiye kuguha kuri payi ntibyanarorera payi bayo itazaba amafaranga aho guka icyo gihombo ukacyakira ukavuga uti naya mayininga imyaka runaka none ibintu biranze ariko ntago mpamya ko ibihumbi ijana bari kuguha ibihumbi magana abiri baguha biri bu kumara inzara kuruta ukurindira ukihangana ukareba uko n'abandi bose bihanganye umusaruro bitanze rero bivuze ngo ni byiza gukomeza kumva ko dukwiye kwihangana konte yawe ntuyifate ngo uyikinireho indi mikino yose kuko mu by'ukuri ntago aba bazungu bakina ntago bafite umwanya wo gukina n'abantu ni ukuvuga ngo ibyo bagusaba gukora ugomba kubikora amategeko n'amabwiriza ukabyubahiriza kugira ngo ukomeze wumve ko ufite ikintu cyagaciro aha rero basozaga bavuga ko basozaga bavuga ko nta yindi nzira n'imwe ihari izatuma habaho habaho migureti cyangwa se migration usibye kuba wamaze kuzuza ziriya sitepu zose nk'uko nabivugaga nyine ni sitepu esheshatu izindi eshatu ziba zireba uruhande rwa kowatimu nibo bagenda babigiramo uruhare ariko izi ngizi esheshatu zo ni izacu ni wowe nanjye n'undi buri wese akwiye gufata mizire yo kuvuga ngo kondisiyo y'ibyo ngomba kuzuza nayishyize nayikoze neza tubibutse ikintu kimwe iyo turi muri ziriya sitepu reka nacyo twongere tukigaruke mu bushakashatsi tuba twaragiye dukora ni ngo urabona hari uburyo twagiye twongererwa amasitepu muri iriya sisiteme ya cekirisite bwa mbere murabizi ko twagiraga gatatu gatatu gusa niyo baduhaga amwe bakubwira ngo komfamu yuwa pasifurezi tukakomfamigaho aho bikitwa ko birangiye ntibiciye kabiri batuzaniye hariya muri gatandatu baba babati rero ubwo emeza n'amategeko yuko izi payi zihura n'ifunguzo hemeje muri gatandatu bikabona kuba migration migration ikabona kubaho ibyo nabyo barabitwigisha baranabitwereka biba birarangiye nyuma nyuma cyane baza kongera indi step ya cyenda ari ivuga ngo ushobora kuba ufite payi za mbere ariko ukabura ifunguzo cyangwa ukagira ikindi kibazo noneho baraba bati wakiza icyo kibazo reka tumuhe andi mahirwe yatuma ikindi gihe wenda azahabwa izi payi ziwe ku yindi warete nshyashya ariko icyo ushaka gutindaho ni hariya muri gatandatu ni ukuvuga ngo iyo wamaze kuva muri gatatu reka wenda asobanura iki ngiki iyo wamaze kuva muri gatatu ukava muri gatatu ukajya muri gatandatu ukahakonfirima noneho ukaba ari n'ubwo cyagiye ifunguzo uba utarazibona twabigarutseho kenshi tuba tugira ngo nanone tubitangeho umuburo ziriya funguzo wakoresheje muri gatandatu mbere na gatatu iyo ko hose zahakoze tukugira inama yuko uyu munsi ahubwo nazo wazibungabunga kabone n'ubwo wajyayo ugiye guhindura ukabona biranemeye ukabona gatatu na gatandatu biramacinze ariko ukwiye kubika izo funguzo kuko byanagaragaye ko hari igihe migiresheni n'ubundi ikomeza ikajya kubera kuri za funguzo wohereje mbere birumvikana rero ni byiza ko nazo n'ubwo wahindura ariko nazo ugomba kuzibika rero aha ni rwo rugendo bariho batwegereza uh, kugera kuri maininet kuri migration to net birumvikana ibindi byose nabo baba bakoze uko bashoboye kandi urumva nabo bari kugerageza kwitanga cyane kugira ngo ibintu byose bigende neza ngira ngo rero n'ubundi nibyo twagombaga kuba tuvuga urumva byaraye bikozwe cyari kiri gukorwa ku itariki eshanu apugiridi sisitemu urumva nyine bari no kugira ngo bafashe aba bantu babonye ama akagira ibibazo kugira ngo nabo ibyo bibazo babikemure bigende birangire neza yes twvuga ngo rero kip mining uh, izizo n'incyamake eh, zari muri aya makuru baduhaye twese urumva ngira ngo hari mwihumure ari mwihumure cyane cyane ko abantu bamwe bageragho bakumva barihebye kubera wenda ko kewahisi zabo babona amazina yanze guhura ariko birumvikana Uh, ku bantu nyine babashije no kubirekarambakuzzazirakremzbagaragaza ba, kugirang basobanure n'ikibazo kukourumva uh, konte ye irakomeye kugirano yitw yawe nyine kubihamisha ibyangombwa ibyangombwaufite byawe y'iihugu bihura niote kuko icyo ba barwanyamo hano wenda muzanabumve cyangwa anye mbumve uumva bbbarwanyamo ibintu bisa nka terorizime ibyihebe ba bantu bashobora Uh, gukora manyanga bakihisha inyuma y'amazina atariyo amazina mahimbano niki ibyo byose rero nibyo babe k baba bavuga ngo uh, bagende bamenya eza ko mafaranga bahaye, uh, bahaye ubutunzi ari umuntu ubikwiriye ari umuntu ufite uh, ujuje bisabwa Yes rero navuga ngo amakuru yo nagaruka reka tubashimire ko muba mukurikirana ibiganiro bya otisi group TV gende ibategurira kandi tukabashimira ko muri inshuti zacu kandi abagenda babiduhamiriza mukabitubwira namwe imana ibaho umugisha kandi icyazana twese nyine tukazagerana ku nzozi zacu tukazagerana ku iterambere ryose twifuza hamwe n'imana ibidufashijemo rero dusoza twanakubwira ngo uko mugenda muduha komenti zanyu nabyo bitwerekwa uko muba mwafashe ibiganiro hanyuma ikindi cya kabiri tubabwira yuko nubundi kudukora na nabyo biradushimisha kandi nta n’uwo bidashimisha ngira ngo umuntu wese ufite cano iyo umuntu wese yamaze kugera cano aba yumva akeneye abantu bamwereka ko bamukunda cyangwa bamukurikiranye yesi rero turabashimira nta urwego mubikoraho kandi nyine ni mwebwe natwe natwe turi kumwe namwe ibyo dukora byose ibyo twifuza gukomeza kunoza byose ni uruhare rwanyu ni imbaraga zanyu mudutera kandi tukaba twizera ko ibintu byose bizakomeza kuba bigenda neza aho uyu munsi twavuga ngo amasoko ariteguye inganda ziriteguye kandi twabwiye ko cano yacu yubatse neza mu rwego rw'imikoranire ubwo na cano mvuze ni cano y'imikoranire aho tuvuga ko yaba ari guturuka ku buyobozi bwa gisibi ku rwego mpuzamahanga ku rwego rw'isi uburyo biteguye ni nabyo natwe baduteguyemo burya isaha n'isaha rero nta muntu ufite payi nta muntu wamenye menye otisi gurupe cyangwa kigali hoti maketi rimitedi uzabura serivisi nziza uzabura icyo akeneye ibyo byo rwose twarabibijeje bihagije kuko natwe nicyo gitumye turi aha ngaha kugira ngo dukomeze tukurikirane umushinga wacu tubaha amakuru yose meza ashoboka kugira ngo ibyiza byose tuzayifatanye cyaw cyaw rero turabakunda yabagaye ikiganiro ni olivie ndati imana hedgisiv afrike ambasada hanyuma ibindi byose imana ikomeze duhanana umugisha kandi uburinzi bwayo ube kuri twebwe twese cyaw cyaw imana ibarinde